Nyambo Jessica ndetse na Miki bari gutabariza cyane cyane uyu nguyu Mitsutsu. Mitsutsu rero amaze igihe amaze gushyira ku isoko umuyoboro wa YouTube cyangwa se YouTube channel nyine yari asanzwe akoreraho, umuyoboro ufite hafi abasaga 300,000 by'abamukurikira. Uyu Mitsutsu rero yagarutsweho n'abakunzi be, ubundi baramubwira ati nta muntu w'umugabo ushobora by'umwihariko nyine gufata icyemezo nk'icyo kugurisha YouTube channel, ahubwo nuko nyine uyu Mitsutsu ari mu bibazo bishobora kuba bimukomereye cyane. Bamwe rero mu bafana be cyangwa se abakunzi be nyine bagiye bishyira hamwe baravuga bati nimureke dufashe uyu Mitsutsu, tumube hafi, kandi nyine ari guca mu bihe bye bitamworoheye. Uyu Mitsutsu rero muramuzi ko yakunzwe mu bijyanye no gukina amakomedi, akaba rero yarazamuwe nyine n'uyu Nyakso, ariko na Nyakso nawe yavuze ati ibi uri gucamo ukwiye rwose kwitabwaho kandi ugafashwa cyane. Uyu Mitsutsu yari aherutse rero gutangira ibijyanye n'ubunyamakuru cyangwa se twakwita nk'ubunyamakuru, aho yari asigaye hostinga abantu, ubundi akagenda abaganiriza. Ibi yabitangiye rero mu irushanwa rya UCI, irushanwa nyine ry'amagare ryakunzwe cyane hano mu Rwanda. Nyambo Jessica rero nawe babana nyine muri uru ruganda, bakaba rero bashyize hamwe bombi na Miki baravuga bati mureke dutabarize uyu muvandimwe wacu, kuko ejo ni twe cyangwa se ejo ni we, natwe ejo ni uko bizagenda, ntawamenya isaha n'igihe. Aba ngaba rero batangiye urugendo rwo gukusanya cyangwa se nyine ubufasha no gukangurira bamwe ku bakunzi nyine b'uyu muvandimwe Mitsutsu, batangire bamushyigikire, barebe ko nyine yakongera nawe gusubira ku murongo aho kugira ngo agurishe umuyoboro we wa YouTube channel. Nubwo uyu Mitsutsu rero yagaragaje kugurisha cyangwa se nyine gutanga bimwe mu byo atunze, ntabwo yagaragaje by'umwihariko nyine ikibazo nyirizina aho kiri, ariko nyine bamwe bakurikira hafi babona ko nyine afite ikibazo kandi kiremereye cyane. Kumva rero umuntu w'umugabo ashobora gutanga icyo twakwita nk'ubutunzi bwe yari afite, yes, YouTube channel ni nk'ubutunzi, kandi nyine urabona ko ariho hamuhaye izina. Uyu Mitsutsu yazamuwe na Nyakso atangira ibijyanye no gukina komedi, aho rero yahoze akina ibijyanye cyangwa se aho yahoze ari umumotari. Uyu nguyu Mitsutsu nyine inshuro rero akaba yaraje guhura na Nyakso, ubundi Nyakso aravuga ati washobora gukina, nibwo twabonye izina Mitsutsu ritumbagira, ubundi Mitsutsu aba umusitari kugeza aho yafashe icyemezo cyo kuvuga ati nanjye nkwiye kwikorera, aho yatangiye rero urugendo rwe rwo kwikorera ashinga nyine umuyoboro, kuri ubu ngubu rero ukaba umaze kugira abasubscribers basaga 300,000 ndetse binarenga. Ese Killaman wakinishije Mitsutsu cyane we kuki ntacyo yabivuzeho, cyangwa baba bafitanye ibibazo? Gusa turakomeza kuyarebera byose hamwe gatanu ku kandi. Gusa rero turakanda subscribe, nagusaba kwikanda kugira ngo byose byiza bera nabyo bigeraho gatanu kuri gatanu.